aje kuruhura twebwe abana b'Imana twigiwe impanga hari uburisho buhishyiwe mu ijuru uko tuzaza ikurari ni nacyo gituma ab'isi badatuzi bakabona imvura igwa mu mirima ya twese rimwe na rimwe ndetse bakaturusha no kweza ingaze zigahagaho w'ingabo imanitse ariko ibyacu zabo bikira igihe kimwe bizasobanuka byose abana b'Imana tugahagarara twemye nubwo bimeze bityo ntabwo ariko bizahura mu bakristo bayoboye hari umukristo wari ufite ibibazo by'umwihariko ndangije nkajya muramuhuriza buri munsi mbwira abayobozi banjye bavuga ngo tugire icyo twakora uyu muntu tugira icyo dukoze ubwa mbere ibibazo biranga biruhuri ariko agomba kuba imbere y'Imana Imana ikavuga ngo nzakugirira neza yagera mu rugo aho kugira ngo imugirire neza abana babiri bose bagatwikira icyarimwe kavuga ngo nzakugirira neza akagira ngo ni umuhungu ugiye kurongora abona ibirori nk'abandi umuhungu we bakamuzanira bati aho yakoraga yateye abana inda none ngaba tukabazanye dushizaho yewe mukecuru rera n'abuzukuru bawe rera abahungu nabo bigendeye uyu muntu yareba inzira akayibura ariko agakunda Imana yari umukozi w'Imana ntabwo twari tuzi natwe inzira bizacamo ejo bundi haza umushinga w'Abanyakatari turi mu cyumba cy'amasengesho Imana yari yamuvuzeho yavuga ngo ngiye kugutetura mu banyamahanga abantu n'abagukwenye bagufashe gushima nuko umushinga uje bari baje kugura isambu iri haruguru y'Agaciro hafi y'aho dutuye hari umuntu uhazi hari abantu bahazi noneho barangije iyo sambu uhitegereje byibuze inguze benshi ubutaka bwarahenze ahantu hose n'inaha nuko riri iwacu hose nuko uyitegereje byibuze wamuha nka miliyoni 3-5 ntabwo zarenga 6 cyangwa 7 ntabwo yari ayituyemo yari iri ukwayo akazu afite kameze ukuntu ariko yari yarakoreye Imana mu buryo bukwiriye yabaye mwarimu yageze ku rwego rwo kuba umukozi w'Imana mu buryo burenze mwarimu namwe murabyumva noneho niba hari ubwo twaganiraga nkamubaza se muri ibyo byose ko babahembaga ko abandi bagiye biteganyiriza weho byakugendekeye bite ati yewe nari mfite impano yo kubaka amakanisa aho ngeze ikanisa igahita igira umwete n'ishyaka muri ya makanisa afite inzu zaheze ku madirisha no ku marembo niho banyoherezaga kuko yari impano yanjye narahageraga abantu bagahita bagira umwete wo gukora tugasakara twamara gusakara nakaje n'imbaraga zanjye bakanyimurira ahandi amaze no kuba pasiteri nuko byagenze nabwo bakomeza kumutuma muri twa dutorero duto tutaragira imbaraga nk'iyacu yakabarurira ahembwa menshi ntiwayimuzanaho nawe babona igishoro noneho muri iyi minsi atungurwa n'indwara ya diyabete umuvuduko ndetse n'ibindi bimukoraniraho bamuha pansiyo itunguranye adafite ibindi yateganije yarahugiye kubaka amakanisa ariko reka mbabwire imirimo y'abezi nubwo abantu batakwibuka imirimo y'abezi Imana ikamuvuga ikamubwira ngo nzakwibuka munsi umwe njya mu gasenge ndamuvuga ndongera ndamuvuga yewe mu bintu nzwiho hariya ariko no mu buzima busanzwe n'uwo twabanye murabizi nkunda kuvugiraho ikintu kimwe ukuri gihamya nk'ukuri kitari ukuri nacyo nagihamya nk'ikitari ukuri ndababwira ngo uyu muntu nitutamwitaho Imana yo mu ijuru ntabwo izatubabarira kuko nicyo dukwiriye gukora ariko nticyari gihagije Imana yitegereje ibona nubwo ari mu ijoro ry'igicuku ikwiriye kumutetura kuko yayikoreye wa mushinguje waruje kugura mu kibanza cy'abadeperi hari isambu ngari adeperi haba hajemo utubazo n'utundi murabizi ko bimaze iminsi bimeze baba babuze ukuntu bamuguriye
babihisha babiyobokera inyuma hirya y'agaciro gatoya ahantu utakeka hatagera n'umuhanda. Barangije Imana ibashingira imbaga iravuga ngo naho ngaho urabo. Barangije bamukubita miliyoni 55. Hari umuntu muri misi twabuze akabanza urumva noneho umuntu tugura akabanza tuba tugiye kwa noteri. Tugeze kwa noteri wigenga mbamusanzeyo wa wundi nawe yaje arimo kumwe n'abo bantu bivugisha utuntu twaso bivugisha utuntu twa noneho niyo bansuhuza nayoberwa ibyo bari kuvuga ibyo ari byo. Nawe kubera kuko Imana yari imuteretura itangiye kumutetura kera yari yarabaye za Uganda yariza akongereza akaziho ariko abantu babonaga yarazahaye amaso yaramenaguritse bakagira ngo ni injiji ariko abonanye nabo ngaho Imana imuteretuye nawe yari kumuteruza ati numva ari kuvugana nawe ari kubabwira ati uyu nguyu ni umuntu dusengana n'uwo tubana mu murimo. Numva ari kubabwira n'ibindi numva ari kubabwira n'ibindi numva ari kubabwira n'ibindi yewe ngewe nkajya kumubwira gutya nta kantu nzimo ariko we nubwo amaso yamenetse arimo kubyumva. Imana yakumva nubwo amaso yawe asa n'amenetse muri iyi minsi nubwo abantu baba kureba bakabona ko bicitse ariko Imana iravuga ngo tuza wicecekere kuko umunsi w'ijoro ry'umuseke uzagira gutambike. Ejo bundi nawe yazamutse hamwe haraguru arangije nawe aburaga inzu y'agacurama n'igipangu cyayo akishyura miliyoni 25 irimo amanegisi n'ibindi byose bikoreramo ikigo cy'imari bita Buranga. Ubu cyatangiye kumukodesha miliyoni 1,200,000 babimuha mu mezi ane. Miliyoni 1,200,000 buri mezi ane. Ubwo yemwe mu rukumva ku kwezi arangana nagiye gutangira kwinjiza umushahara. Ejo bundi yarimo kunganiza ariko mwirata hari ikibanza gisakaga ku ruhande iriya nzu sinzayibakuramo nzakomeza yikodeshe nanjye niyo ngiye kugenda nubake. Arangije ayoboka hepfo hegereye ibishanga arangije agura ubutaka burimo amahegitari menshi muri ya mafaranga yandi yari asigaje. Ubu ngubu turi guhura nawe tukivugishwa ngo twaramusengera. Ubu ngubu ntabwo twajyaga tumuha bategura bazakora ku mirimo y'agatuti aho twicaye muri komite nyobozi turi kuvuga ngo ninde ukwiriye bene iryo zina ntitwanyiyukaga ariko ubu ngubu turimo kuvuga ngo niwe. Nawe yaba wowe Imana igutetuye gukura ku cyane. Nawe yaba wowe haleluya. Nenda mugenzi wawe uti nawe yaba wowe bakagira ngo baragusengera nawe amateka kubaka mu rugo rwawe abana bagashyingirwa nawe byakubera. Nawe yaba wowe ukabona bakazana nawe matinyi munyite nawe mahubwo mujye muyitamara ariko Imana irahindura iravuga ngo ya wigitwa Mara ahubwo gumya witwe Naomi niryo zina ry'umugisha. Nabagahakiriza ati Mara niryo rimbere irashariye kandi Mara bisobanura gusharira ariko nubwo waba warashariye ujye wicisha aho tuvuga uke bagasusuruka bagahita abakuru mugenda be kugusoma n'amaganya n'ibibazo mugenda ugagira buri wese umubwira ngo uko mundeba munindwishye uko mundeba umugabo yarayamurika uko mundeba byaraye bimeze urukuganyirane bari kuguhera nubwo bimeze gutyo ibanga no kuguma ku kantu. Petero yarasenze ariko amiyoboro arasubizwa. Nawe minabwo ure Imana yakoresheje amarira imuha abuzukuru akomokwaho n'abami ndetse mu gisekuru cya Dawidi kuko wa wundi Rusi Imana yakoresheje amarira arashaka arabyara ndetse ngo bamuzanire umwuzukuru nawe amushyira mu gituza aravuga ngo nanjye Mana uranituye noneho umazukuru. Noneho rero turashaka gusenga tugasengana ese niyo yaba umuntu umwe waba warahuye n'iki gihugu twahoze tuvuga haraguru
birashoboka ko cyaba ari igicuku cy'uburwayi cyatumye yakongera guhindura amateka akongera agahinduka ku musozi utuyeho. Iyo Mana niyo tugiye gusenga. Waba urimo, waba wenda hari icyo wumva Imana ikwibukije ku bw'iryo joro ry'igicuku ryatumye ucogora ugasubira inyuma mu nshingano z'umuhamagaro wawe, ukava mu cyumba cy'amasengesho, ukava muri korari, ukava mu itorero, inshingano wakoraga uyu munsi ukaba utakizikora neza. Ariko nubwo bimeze bityo, turashimira Imana ubwigire ijoro ry'igicuku, ariko ikaba yaraturemeye n'umuseke. Imana ni nziza. Reka twigire umushumba yongere yigire hino adufashe gusengera ubu bwoko. Imana yongere kuturemera ijoro ry'umuseso. Mwakire neza ijambo ry'Imana.